Umwaka wose kuva ntangiye gukora, hari umuntu ugomba kuba ugomba kugaragaza akarenze imbere y'Abanyarwanda nk'umunyabibazo, agashyirwa imbere, akaba empowered, agahabwa ibisabwa byose kugira ngo uwo murimo awushyitse neza. Ibyo mvuga, Abanyarwanda babibayemo uyu mwaka wose. Sindi bujye mu mazina. Hagombaga kuba hari umuntu urimo kwataka Karenzi ku mbuga nkoranyambaga, ku maradiyo, hirya no hino, ku murongo, umwe ku wundi, umwe ku wundi. Umwe yananirwa, undi akamwakira, undi yananirwa, undi akamwakira, undi yananirwa, undi akamwakira undi, guhera kuri Tayifa twatangiranye kugera kuri Leonidas w'uyu munsi n'abandi barimo aho hagati bose muzi bagiye bakuranwa izina Karenzi kuva twatangira kugeza uyu munsi. Abo bantu bose, umwe ku wundi, dufite uko twabanye mbere y'uko iyi radiyo ibaho, kandi yaba imvugo, yaba n'ibindi byose, yaba n'ibyo bazi hagati yanjye nabo, barabizi ko kuva twaba tubana ntitwigeze tugirana ikibazo. Twarakoranye neza, dutandukana neza, inzira zibyara amahari, ariko mu gihe twabanaga ntawe twigeze tugirana ikibazo mu buzima bwanjye, muri career yanjye. Ababizi barabizi. Uyu munsi rero, kubera iki? Kubera icyo umwaka ushira hari ugomba kuba ari mu ntambara na Karenzi, ugomba kumutesha umutwe, ugomba kumuyobya inzira, ugomba gutesha agaciro Karenzi n'ibyo akora na radiyo n'abo bakorana, ni ukubera iki? Bituruka hehe? Hari umugabo witwa Mupenzi Eto. Kuva natangiriye radiyo ni ubwa mbere muvuze mu mazina ye, ariko ngiye kumuvuga inshuro eshatu. Mupenzi Eto, Mupenzi Eto, Mupenzi Eto, inshuro eshatu bisubiyemo. Uyu munsi nguhamagaye mu mazina inshuro eshatu, ariko ndagusabye, sinzarengaho. Ndakwinginze, ngusabye imbabazi Abanyarwanda bose bumva, bube ubwa mbere n'ubwa nyuma nkuvuze mu izina ryawe kuri radiyo yanjye. Sinshaka kurenga aho ngaho, sinshaka kuvuga izina ryawe birenze aho ngaho. Ndasabye, kuri iyi anniversaire y'umwaka, ninjiye mu wundi mwaka, ndagusabye, niba ari ubugwari nta kibazo, ariko ngusabiye imbabazi Abanyarwanda bose bumva. Nta mahoro, nta mahoro. Nyagusabye igihugu cyose cyumva, Abanyarwanda bose bumva, ngusabye imbabazi. Ndasabye ngo mbabarira, umpe amahoro. Ibyo ukora, akazi kawe n'akazi kanjye, birashoboka ko kose kakorwa. Birashoboka ko wakora ibyo ukora, ufasha ekipe yawe ya APR, ugatera imbere, ugateza imbere na ekipe ukorera, bidasabye kujya mu ntambara na Karenzi, bidasabye ko umara umwaka wose urwana n'icyasenya Karenzi. Ni byiza rwose, ufite umugisha, ufite n'amahirwe yo gukundwa n'abakomeye, ukaba wanakorana n'abakomeye. Uwo ni umugisha utagirwa n'abantu benshi. Birashoboka rero ko wawukoresha neza, ukiteza imbere, ukiteza imbere, ugateza imbere igihugu muri rusange n'akazi kawe. Mu Rwanda, ntabwo ari muri Congo, aho kumenyana n'abakomeye biba intwaro yo gupyinagaza abandi, yo kumva ko uwo mutakoranye n'uwo mutumvikanye atagomba kubaho, atagomba gukora, atagomba gutura mu gihugu. Ntabwo ibyo ngibyo bishoboka. Abakomeye bo mu Rwanda barabizi neza ko ubwisanzure, uburenganzira bw'Abanyarwanda bungana. Ni nayo mpamvu kuva ku munsi wa mbere radiyo igomba gufungwa itafunzwe, ni uko ari intore zikunda igihugu cyacu, zikunda Abanyarwanda, zikunda ukuri, zitabogama, zitakwijandika mu byifuzo nk'ibyo bibi by'uko Karenzi agomba gufungwa, by'uko Karenzi radiyo igomba gufungwa, by'uko ibi n'ibi n'ibi n'ibi, bakabyima amatwi, bakabyihorera. Ni uko babizi neza ko umudendezo n'ituze ry'Abanyarwanda ari inshingano zabo. Niyo mpamvu badashobora gushyigikira amafuti. So birashoboka ko wabaho nanjye nkabaho, birashoboka ko twakora tugateza imbere igihugu, birashoboka ko buri wese mu bye. Sindi bujye mu dukundi. Umwaka wose mwagiye mukorana, n'ubu inama ziracyaterana za Nyamirambo. Abitwa ba Migambi bafite ibice bayoboye, abo bamushimire baba bafite izindi nama nabo barimo, n'abandi n'abandi ntari buvugire aha. Ni byinshi, ariko abo bo ibibazo byabo hari ababishinzwe, hari ababikurikirana. Ariko wowe mupenzi, ndagusabye, ndagusabye, twubahane, twubahane, dukore akazi, duteze imbere igihugu, twiteze imbere. Si itegeko ko tuba inshuti, si itegeko ko duhuza. APR nk'ikipe, umunsi byagenze nabi tuzayikritika, birumvikana hari abatazabyishimira. Rayon Sport nk'ikipe, umunsi bitagenze neza tuzabivuga, umunsi byagenze neza nabi tuzabivuga. Ibyo ni ihame, nta kizabihindura, ni uburenganzira duhabwa n'itegeko ry'umwuga. Ibyo tuzabikora, kandi utazabyishimira azabyakire, kuko ntago abantu twese twahuza ibitekerezo. Ariko ndagusabye, hagarika inama, hagarika amafaranga ushora, hagarika ibyo bintu byose, umpa amahoro. Mbisabye Abanyarwanda bose bumva, simbivugiye mu matamatama. Umwaka urashize nta kuvuga, kandi mbizi ko ibiba byose ari wowe ubiri inyuma. Ariko ntangira undi mwaka, ndagusabye, sinzarenga ahangaha. Ibyo bavuzeho byose birahagije, nibashaka bazanabikomeze, icyo ntacyo bizampindura. Ariko itandukanye nabyo, ndagusabye. So ubwo mubwira n'abandi nkawe bumvireho. Simvuze ko ndi mwiza, nanjye ibitekerezo byanjye bishobora kuba hari abo bitanezeza, hari abo bigusha nabi, ariko bihangane. Guhora kabaye kose kagomba gushakira uburyo kegekwa kuri Karenzi na SKFM bikwiye guhagarara, bikwiye kugera igihe bigaceceka, kuko birarambiranye. Kuba uyu munsi hagomba kubyuka hakozwe inama, hashakishijwe ikibazo kiri bwegekwe kuri Karenzi. Rayon Sport ifite abayobozi bashyirwaho n'inzego z'igihugu nkuru cyane, ntanatinyuka no kwegera, abandi bagakurwaho bagashyirwaho abandi, ariko bikarangira byose mubyegeka kuri Karenzi ko ari we ubikora, Karenzi ko ari we wahamagaye inama muri RGB agakuraho Tadeyo agashyiraho Abudara, Karenzi ko ari we watumye retired yandika ibaruwa agasezera, Karenzi ko ari we wirukanye Ngabo wandika kuri social media za Rayon Sport. Ndamwirukana ngo nkore ako kazi, ndamwirukana ngo bigende bite? Uyu munsi ubajije Abudara yakubaza ko yakubwira igihe mperukira kuvugana nawe. Kubera icyo agomba guhora haraye inama yo guterana, yo gushaka uburyo agahari kose gashaka uburyo kegekwa kuri Karenzi kugira ngo kavugwe. Umuntu wese kugira ngo avugwe, abantu bamukurikira, agomba kumvugaho kandi nabi. Ndabasabye, ndabasabye rwose, mureke muduhe amahoro, wowe n'abo mukorana. Nguhaye gasopo, ndagusabye, ngusabye imbabazi, mundeke, mumpe amahoro, nkore ibyanjye, mukore ibyanyu, twese dutere imbere, twese tubeho kandi mu mahoro mu gihugu cyacu cyiza cyane. So nshobora kuba mvuze byinshi, ariko baravuga ngo hishyura umurozi akakumaraho urubyaro. Ntabwo nahubutse, ibyo nkoze mbikoze nabiteguye, mbivuze nabiteguye, kandi nibikomeza uko bimeze sinzihanganira ko Abanyarwanda aho nyuze hose bamvugiza induru, bantera amabuye ngo Karenzi niwe kibazo. Sinzabyihanganira. Aho bigeze, nibikomeza nzarenga ahangaha, Abanyarwanda bazamenya ukuri. Niba mugeze aho mwicara mukavuga ngo Karenzi niwe wabujije Kiyovu igikombe, Abanyarwanda bazamenya uko Kiyovu yabuze igikombe. Siko bimeze? Have, have, have. Abanyarwanda bazamenya uko Kiyovu yabuze ibikombe. Si Have, kimwe, have, have. si kimwe. Abanyarwanda bazabimenya guhera 2019. Ujya byihorera. So ndasabye muduhe amahoro, mbasabye imbabazi, ndabashimiye.